Nose ubu rutami neza neza aragusenza isa kwirukana. Ndi kwibaza se ndasubira mu muhanda nge komesera abaturage na politiki koko. Nyanza. Nyanza. We haguruka haguruka. Haguruka. Haguruka tujye umuntu usanga ufuka mu muhanda. Shata haguruka. Shata bahoro haguruka. Usi kumuntu wagusanga ufuka myanga yagira ngo ntijya gutebya ibyo bibazo. Bahoro haguruka utamfungisha. Basaho. Shanta horo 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 horo. Horo horo horo. Horo horo horo. Horo Shanta. Horo. Shanta, umva nkubwire. Hano mu rugo rero sibyo. Sindabikubwira none urira cyane. Hano mu rugo ntitugicumbikira abagore. Sibyo. Jambabarira umfashe niwe muntu mfite wamfasha. Umva nyine nkubwire rwose ntitugicumbikira abagore, sibyo. Ariko dore ikintu ngiye kugufasha. Ariko nugenda uko wakugucumbikira nanjye maze iminsi ndi mfite ikibazo cy'ubukene, sibyo? Ahubwo ngwino tujyane kwa Rutambi, sibyo? Mugiye naramera neza mujyane kwa Rutambi musabire imbabazi, sibyo? Noneho Rutambi abagucumbikiye. Oya ndakwinginze maze mwinginga mbabarire. Oya Rutambi muri ino minsi turi kubyumva kimwe, aranyumva uri kumva? Giye ku niyo kabara akazi ko mu rugo se ni waburi kugakora. Nta kibazo buri kimwe cyose nagikora ariko. Kandi noneho buri yari kamaze kubwira. Ntuhagera akakomera akazi ko mu rugo. Uzamenye ubwenge. Nta kibazo nta kibazo. Nitwara neza ushobora gusanga wongeye ukaba umugore mu rugo. Wumvise? Ubundi Rutambi mwamwa ya kuki mwapfuye nubwo cyanabura umugore se ubutuzi kumva mvugane nawe bose wanjye Rutambi meze bite amaze ugarutse hano ukora iki kandi ugarutse hano ukora iki uyu se nimubwiye ko namushaka mu Rwanda seruta wenda usubiye ko sinakwivangira mu buzima ukoga kumutabanye nabi uramwirukana amageheye arugusharaye ntabwo nakubibaza abagore banije ndabizi ibibazo ufite nyine maranye n'iminsi byabo bitewe n'abagore ariko umwana yakwitwayeho neza njye ntabwo ninjira kubana nawe mu nzu ntabwo njya kuba mu mugore ngewe kuba wundi yari utanga ufite ubuzima kuba mu mugore ngewe uza muri mu mugore reka reka karagushoboka ugomba kumenya ibyanjye nkabyimenyera nkamenya ngo ndiye gutya ndiye gutya mbaye gutya ubuzima bwanjye mutwaye gutya ibintu byo kuba mfite izindi nshingano zo kuba umugore reka reka naje gusanga ntabwo umuntu mugira mase nakoze wowe ceceka ibyo wakoze byihorere wumva rata wenda ushobora kutamugira umugore wawe ukareba ikindi kintu wamugira ariko byo uzikaba umucumbikiye byibuze kandi ntashaka kubana n'umugore mu nzu ari ikibazo ngo se umuntu twazanye twarutse ngo tubane n'umugore mugabo nibona mbana nawe mu nzu azava gutya ubundi bizabitwa kuri umugore wanjye gusa nzarara mu cyumba kimwe ndare mu kintu n'ubundi nta kuntu nzabishaka ndamwicira kandi nabishaka ibyo abandi bavuga ngo wabyirengagiza ibyo abandi bavuga wabyirengagiza wowe urifuza kumufasha icyo basi nyine icyo wangira cyose ariko si nyine hanze ariko ntabwo ufite wajya kuba peyi kugira ngo ukabayo wapikireka mu muhanda kandi ntabwo nshaka gusubirayo muhanda ugenda umuhanda bakurongora bakugira intuza bakugira itorosho uwajya ku muhanda ukarara kabiri bataragwa aya tambira hano n'umukobwa wasubiranye kwa nyogukuruza wabagakonda mu ndana cyorwaye suka wa gusubiza mu cyaro wajya kukibamo koko warageze Kigali ndavugisha uhura n'umukobwa ameze nk'aho wabaga mu cyaro koko ikibazo cy'indabona na koko karishize ku mucyo gakeye ubundi wowe warageze mu cyaro yashize amatero za roja rebo cyangwa wowe nayo mbere yuko agiye wamuhaye amafaranga yageze yitaho amafaranga asa n'amayo aba cyafite ukwezi kose nayacunze neza nari nyafite kwezi kose nyine noma wari uje gw'icyumweru kimwe norajya kubita ukwezi kose niba aje kumwira ngatanga ntabwo n'igisimba atazanye ubundi se ko ari uhero ubinjiji hari umugore utumugabo ukwezi kose uraninda ari amahoro iyi ndayo niyo wajyanye kumbona yabyimbye reka iyi ngiyi ni ibijumba bashyize iminsi kubitamo n'ibishyimbo
mbare nkubwire mbabwire nayo niyo narabikora bikora kubera wowe akantu gateye imuwe n'ahantu gafite kake uri kumva reka buriya n'umugabo hari igihe umubiri byanga wajya ibyo nibyo nashaka rero mva nkubwire ngiye kuguha amahirwe ya nyuma ariko ntabwo uzita umugore wa rutambi urajyora muri ka kazi k'inyuma harimo uburiri bw'abakozi utangiye gukora amasuku mbese nk'umukozi mu rugo uzanyita bose guhera uno munsi bana kunyita sheri uri kunyumva nzumva uzamuha izina ngo sheri uwo munwa nzawushiririza uri kunyumva guhera uno munsi ujye kuba umukozi wanjye wo mu rugo kandi ibyo gushira njye wabyumvise nushaka kujya gukiza ibibazo by'umubiri ujye utorongera ugende usanga abagabo bakora ngo rugaruke kuri murakoze njye ntabwo ngira reka njye ibintu by'amasatema ngiye byamvuye ugiye rutanga nta satema ngifite ngiye gukora jya mu nzu rero jya mu nzu utangire akazi nyine baguhaye ibikapu byawe uraza kuba ujya kubifata hariya kuri botike genda uza kuza unyereye muri shikwange ntabwo nta kintu nta misoro mfite no kurembura dore ko agatanya utereka amaso barahuha akazi ko mu rugo ugatanya kurerembura ntarembura ndahaturumbura njye ntujya ngo njye ntibukire ndahaho ndahaturumbura cyangwa urajya ngo njye gusohora ubugira ndashyira mu rusenda njye rutanga hoshe igenda genda ujye guteka amashaza arara mu nzu mu gikari telefone bose cyane imbere y'abantu se ibi bizimira kubyuka byereka mu isoko ubuzima buri mu mugore njye bashaka kundambira rwose abagore baragusiriza abagore baraguca inyuma abagore barakugambanira urabona aka ngaka urakina umuntu uzayigufurira akagutekera uri kumva kuba ari umugezi umukozi ntazigira amenya ati ukora virusi imeze gute barese ashobora nta mukora wabona akabonzo kabiri ngo yagize umukozi wabona waramukora utaramutekura wumva aho ni umubiri uzajya wanga uzajya wirangira ariko wirangira ubwo uzajya wirangira ibintu bitari byiza ariko kari kababaye kandi mwarabanye nuko rero nizeye nta kintu rwose nibuka dukora yadiru dukura imari hariya nuko rero nizeye nta kintu ntubizi yuko atigeze abivuga cyakora akagira ibanga gatandukanye cya kintu cyagize ubwo kikagira ibanga rwose reka cya kintu ngo gifite wagarira rya shatani zishobora kujya kuyuma nuzongera guhura nayo uriya ngo ni igihe gito uzambwira ngo nshobora kujya guhura nayo maso sinshobora kongera kumubona kwa maze iminsi mu bagabo nta kagaburirwa ibisiga nashaka za aho senegale bari kumwe namubwira iki doyi namuvumye zagumane n'aba senegale rwawe saba ariko saba uraho umusubizi kandi umugore ugera kunanira mvumva ntabuturumbuye ngiye rutanga inama y'ingiro kintu nakunanira uzaje guhinga ubu ni amahirwe umuhaye niyo yanyuma ubundi nari natsimbiye kuri uriya mugore uzinjira muri noti tuze kubona n'umugore wese unemukamye nari bimwe ntabwo uruze kubura bro wowe urumbeshye n'icyo uzi cyawe wowe noneho ngenda kuyamagarira sawa nta kibazo sawa sawa sigirangi uri muri iki ntabwo ari we mbaza
ubugwere mu gitondo ni niko uretako karubagara reba rawo reba rawo akora aho ko urimo uragenda wakatagira cyangwa ndi kurira kwa kwacu akazi ka kunengesha kuri mukozi ubusimbura ko tobe na tubini bitse ni nagari fu aya madri si warsa debe Dove, Who was in the same room? Il vous est monosa ça sangino ça sont déjà ça veut combattre le mukozi. On va ngwanyi nota 33. Hano ameze nka nka mura ngora mata. Tanda tanya mu nje mushoti mije. Ni kuzabura kugira nti mije. Eh? Na bora ku kanya ku ka ku dia. Ngala ki tirera. Ubu rwe kuna na sa tema injira jabo. Ni mba akazi ni iki? Na akazi ni Go to the house. No, semana yake ubu koko nacumuye ikibigeza koko warushye ntaruhuka mama yaba waruriuka reba agahinda mfite n'umubabaro mfite koko agahinda gashira kandi kageze ibagara